nabanze hano mu gihugu cy'u Rwanda b'abahanzi ngo ndebe ko byibura nababona muri icyo gitabo cy'ubugingo kuko barabumbura uko babumbura nkajya ngenda nsoma amazina nyisomera ariko ikintu cyantangaje ngiye kubona mbona Theo Bosebabireba mbona yanditse mu gitabo cy'ijuru Theo Bosebabireba kandi muri iyo minsi imijugujugu yari imeze nabi bari kumubwira ngo akunda abagore ngo yirirwa ngo arongora abagore batandukanye numva ngize amatsiko yo kujya ngo ndebe ko mbonamo Israel Mbonye nshaka Israel Mbonye ndamubura Israel Mbonye ndamubura muri gospel ndamushaka kandi mukunda kubi Heko talaba yashando yasika yazobrele fa mushaka mu gitabo cy'ubugingo mu izina ry'igitabo cy'ubugingo ndamubura numva ngize ikibazo mu bahanzi b'u Rwanda kuko buriya nkunda Israel Mbonye yanditse mu gitabo cy'ubugingo Bruce Melody yunguyu ujye uririmba ngo akinyuma uririmbana na Bwiza ngo samoya ngo samoya igeze ngo samoya za ndirimbo yaririmbye Heko talaba yashando yasika yasobre hepere wirishego haya tutalele bosokre Imana igeze ubwo imbwira ku bantu bitabasereye Queen basereye Queen n'udukobwa tw'urubyiruko tugenda tukajya tubyina mu makabari tukiyambika ubusa tukirwa dukucugusa amabuno imbere y'abagabo basinze banyweye za mitsingi bujuje za byeri bujuje bya byuma bita ngufu na bya bindi bita ngo nazashisha mwana n'ibiki byose wabyumvise noneho bene utudukumi twitwa twasireye Queen no kuvuga ngo twasinyanye amasezerano na Satani ku buryo Satani aba yaradufashe yaratwifatiye ku buryo tuvuga ngo ntituzabyara ngo duheke abana mu migongo niya twayinda ahita yikuramo Yes, reka nongere mbasuhuze mbifurize byiza mwese mukomeje kudukurikira umunsi ku munsi amanywa ndetse na nijoro. Reka nkwifurize umugisha w'Imana aho uherereye hose mu mpande zitandukanye zigize iyi si dutuye. Njye nitwa Ben nk'ibisanzwe, reka muhe ikaze kuri Prophet Theo official. Nkwibutse gukora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi 5 kuri 5. Update zacu zikugeraho byoroshye cyane. Ijambo ry'Imana ubuhamya se n'inyigisho zigiye zitandukanye zikuganisha Siyoni bikugeraho byoroshye kandi ni ibintu bikenewe cyane muri iki gihe. Nagushishikariza kujya ubana natwe kenshi gashoboka. Uyu munsi rero twongeye kugira umugisha wo kwakira umushumba pastor Revera ngira ngo ushize yaduhaye ijambo ry'Imana ryiza riryoshye n'ubuhanuzi yagiye atambutsa abantu benshi bagiye bavuga bati urakoze cyane, bamwe twari tugiye kuyoba abandi bati rwose urakoze kutuburira. Mushumba reka twakire wongere twibwira amazina. Ngiye kubasuhuza nitwa Reverend Florier cyangwa se Prophet Florier nkuko umunyamakuru abivuze. Nongeye kugaruka kuri channel ya Theo official. Rero ndabishimiye cyane. Imana ishimwe abanyumva bari hano mu gihugu cy'u Rwanda bari ku bihugu by'amahanga ba diaspora banyumva abantu bose banyumva tujye kubana neza. Tugwaye ikaze. Ngewe ndabanza gusenga. Yego nta kibazo dusengera. Witwa Imana nziza, witwa Imana y'ubutware mu izina rya Kristo Yesu. Ndagushimye ko uciye inzira nkagera kuri channel. Mana nsengeye abantu banyumva baba bari hano mu gihugu ndetse n'abari ku bihugu by'amahanga. Mana ijambo ryawe risanze risiza amavuta kandi risengeye, ahubwo ndasabye kugira ngo umuntu wese ugiye kuryumva nubwo yaba afite umwijima wese wamurwanya kugira ngo ataryumva, uwo mwijima umuveho mu izina rya Yesu. Amen. Amen, amen. Isengesho ryiza cyane kandi rigufiya. Amakuru y'imisi mezute. Ndaho ndashimira Imana. Muri iyi minsi mazibihe ndi gusenga Imana. Nagize amatsiko yo gusenga, fata umwanya wo gusenga kuko ibyanjye ndasenga cyane buri yagewe. Niyo mpamvu nkunda no kwambara umukandara nkamera nka Eliya, umukandara w'uruhu. Yego. Mba mwambaye ubunini ngeriya muri iki gihe. Ubwo wambaye umukandara w'uruhu. Ubu nambaye umukandara mbese urebye nubwo naba nawuhinda ariko nubundi bumeze nk'ahari uruhu. No kuvuga mu yane magambo ngewe ntabwo ndagira agasozi ndatwa k'ibikanu n'inda zinene nkazazi njya mbona abapasiteri bari inkoko nyinshi n'inka nyinshi bakazirunda mu bifu noneho bakabyibuha cyane. Ngewe ndacyari mutoya, yego ndacyakeneye no kurya kuko Imana no kunsenzanya kuzarya nkatera imbere bikomeye. Kurya ni ingenzi ariko mba ndi mu masengesho menshi cyane. Kwa mugani buri abapasiteri barya kuri abo bajya biyiriza.
abantu barya kuri bakaza hari urwego ugeraho ukajya uvuga utereka nkure mwesheke n'ubundi nanjye na kera nari narakubiswe none akajya birya cyane uriko byumva ubwo icyo gihe wenda nkubona we ntitwamurenganye kuko aba ari cyo gihe cye yego ariko nanjye mu bihe biri imbere ndumva nzarushaho kugenda ndushaho gusenga cyane ariko njye numva tazajya ngabanya ibihe byo gusenga nzajya ndi gusenga ariko wenda nabyo nibigenda biza cyane ndushaho kubyakira ariko ndushaho gusenga yego ubushize tuganira warimo tubwira uburyo ki wajyanaga na Aries ikuzimu abantu benshi niho kantu katumye bakumenya cyane cyane ni ubuhamya bugiye butandukanye wajiduha reka maze mu gushimira yego ngushimira ijambo ryiza tuganije ubushize abantu benshi yagiye rifasha mu makomenti nagiye nakira barimo bavuga ati mwakoze cyane kutuzana no muntu yaduhembuye imitima turabigushimiye uyu munsi ntabwo ndi buvuge ku by'ikuzimu ahubwo uyu munsi ndavuga ku by'ijuru ni iby'ijuru ndavuga ku byo mu ijuru kuko nafashe igihe kinini ndasenga ninjira amavuta yo gusenga noneho Imana impiyerekwa ryo mu ijuru ryose ubu nzanye amatsiko bose abantu batera agatebe batangire bumve nkunda kubivuga cyane ati nimutera agatebe kuko nzanye amakuru noneho y'ijuru ayikuzimu siyo nzanye yego ku by'ikuzimu byashiranye n'igihe cyabyo byaratambutse noneho reka ite nk'umwanya noneho reka nk'umwanya noneho wisanzure abantu duhembuke nibyo kuko nafashe ibihe byo gusenga ndimo gusenga Imana ivugana nanjye irangije inzanira iyerekwa injyana mu ijuru ndarisura ndeba uko ijuru rimeze nk'uko nasuye ikuzimu nkamenya uko hameze ni nako nageze mu ijuru ndahasura menya uko hameze noneho nsinyana n'Imana yo mu ijuru sinyatire yo kuzayikorera kugeza mvuye mu mubiri ibyo kwa Satani ubwo nari narabiretse kera wajugunye iyo ngiyo tubwira amakuru y'ukuntu wagiye mu ijuru rero iyerekwa ryo kugira ngo winjire mu ijuru riba rikomeye cyane uko byanduhije njye ikuzimu nako byanduhije njya mu ijuru ni ukuvuga nta kintu kitavuna ku isi cyangwa mu gihugu yego yes ubwo wagiye mu buryo bw'iyerekwa mu ijuru nagiye mu ijuru mu buryo bw'iyerekwa none ndahahishurirwa mpishurwa n'abariyo nabo nasanzeyo bamwe nge namenya n'amazina yabo n'igitabo cy'ubugingo kirabumburwa nkajya ngenda ndebamwe amazina y'abantu bamwe na bamwe nzi bakiri hano ku isi batarapfa ariko Imana yemerera ubugingo ko igihe cyose bavira mu mubiri bazabona ubugingo abo bantu babazwe se ngo batubwira n'insanganyamatsiko wenda nyine agize ayo mahirwe nkanamuvugaho yaba afite ayo mahirwe ariko nkamubwira ngo ntiyirare cyane nabwo ngo avuge ngo nuko izina rye ngo yaryumvishe mu gitabo cy'ubugingo mu ijuru ahubwo akwiriye kugira gushyiramo umwete wo gukizwa cyane naho nahise ngira impungenge ngavuga se nk'ubu mbitangaje wenda nk'umuntu akirara ariko nza kwibuka ijambo rirengera abantu ijambo ry'Imana rivuga ngo nubwo umuntu ukiranutse yarambarara ngo ntabwo Imana izemera neza yuko anyukwanyukwa ngo bamukandagire hari ijambo Mika yahanuye rirengera abakiranutse cyane rivuga ngo umukiranutsi w'Uwiteka nubwo yarambarara akagwa ngo ariko Uwiteka ntashobora gupfa kumureka ni ukuvuga ngo niyo mpamvu hariho inzira ebyiri hari inzira y'ubugingo hakaba n'inzira yo kurimbuka Imana yacu tugire neza rero ninjiye mu ijuru niho ngarutse mpishurirwa abantu benshi bamwe na bamwe n'amazina amwe namwe ngenda nyabona mu gitabo kirabumburwa mbona ibizima 4 n'abakuru 24 bagosa intebe y'Uwiteka Imana ishobora byose mu gihugu cyo mu ijuru mbona abamarayika bari kuramya no guhimbaza mu ijuru bazaramya bahimbaza nta kindi kizabaye ntawe uzahinga mu ijuru ntawe uzavuga ngo ararwanira ubutunzi mu ijuru nabonye abantu banariyo bamwe banezerewe bifite umunezero ku buryo nge n'ijuru naribonye numva ndaryikunde numva nakigumiyeyo ariko ndinda ngaruka mu mubiri ntabishakaga ya kotalaba ya shando ya sika ya zobrerefa maraza kunyihangana kuko uyu munsi ndaza kujya ninja mu buhanuzi cyane kuko umuntu uvuga ku by'ijuru cyane agomba kwinjira no mu mwuka mu buryo bukomeye haleluya kandi abantu b'abanyamahirwe ndabahanurira kuri uyu munsi Imana yacu tugire neza rero mbona ijuru ndaryitegereza uzi ko nabonye inuma izi ngizi ujya ubona zimeze nk'injuwa z'umweru twatunyoni borora borora abantu bajya borora tw'umweru dede ndatureba tuba dusa neza nkunda kutubona ku kirango cya polisi y'igihugu baba badushyizemo dusa n'utwererana ariko polisi y'igihugu nayo irerekwa kabisa ibaze ku buryo yafashe inyoni y'inuma nk'iriya iyishyira mu kirango cya polisi
ibyo nabyo nabitekerejeho nsanga igihugu cyacu gifite iyerekwa rikomeye cyane. Polisi y'igihugu igafata inyoni y'inuma nayisanze mu ijuru, inyoni z'inuma mu ijuru ziri gukata zizenguruka abamarayika. None mbonye iriya numa iri mu kirango cya polisi y'igihugu cyacu cy'u Rwanda, numva ndanezerewe cyane. Haleluya. Bishaka kuvuga ngo amategeko y'igihugu cyacu arimo umusirikare w'inuma. Haleluya. Eko talaba yashando yasika yasope helele boya sikadopere wirishegoma. Mbona inuma rero zirimo zirakata mu ijuru zigenda zizenguruka abamarayika, zizenguruka ibizima bine n'abakuru 24 ndetse zizenguruka abantu bamwe na bamwe mu ijuru. Nasanzeyo mbabonayo. Imana irambwira ngo ibi byose impamvu mbikweretse ni ukugira ngo usubire mu isi ugende utangaze iby'ijuru ryanjye kandi uvuge no ku makuru y'ijuru. Cyo gihe ngenda mpabwa n'ibyanditswe bimwe na bimwe nza kugenda mvuga, ariko ndagira ngo mbabwire ngo Imana, haleluya, ifite umugambi ku bantu bayo, ifite umugambi ku bakozi bayo, ifite umugambi ku bayikorera, ifite umugambi abakorera Imana ntibacogore. Abakorera Imana ndagira ngo mbakomeze mbabwira ngo mugume mu neza. Ijuru ryo rirahari rwose, ijuru rirahari. Iryo Yesu yadusezeranyije akavuga ngo simbasize nk'imfubyi, ngiye kubategurira hanyu amazu meza muzayasanga mu ijuru. Yewe nabonye amazu arenza amazu nabonye hano ku isi. Mbona amazu ameze nk'amataje ya enteni zihagaze mu ijuru. Ariko mbona ayo mazu yose agenda arushanya ubushobozi, amazu agenda arushanya ubushobozi. Buri muntu wese nkabona imirimo yakoze ku isi azajya yinjira mu nzu nziza y'ikizungere zirenze bitewe n'ibyo yakoze ku isi. Haleluya. Amen. Kotalaba yashando yasika yasobre hepere wirishegoma tutalele bosokrere fa. Imana irambwira ngo mu ijuru, haleluya, hazaba y'abantu bakishijwe neza, bejejwe neza, hazaba y'abantu batagira amatiku, hazaba y'abantu badafite inzangano, hazaba y'abantu, haleluya, banejeje Imana kuko Imana izaba yarabemeye. Ariko nza kubona abantu bamwe na bamwe mu ijuru. Nibwo nagize gutya ngira amatsiko yo kugira ngo ndebe ko nabona abantu byibura b'abahanzi nabanze hano mu gihugu cy'u Rwanda, nabanze hano mu gihugu cy'u Rwanda b'abahanzi, ngo ndebe ko byibura nababona muri icyo gitabo cy'ubugingo. Kuko barabumburaga uko babumbura nkajya ngenda nsoma amazina nyisomera. Ariko ikintu cyantangaje ngiye kubona mbona Theo Bosebabireba, mbona yanditse mu gitabo cy'ijuru. Theo Bosebabireba. Kandi muri iyo minsi imijugujugu yari imeze nabi, bari kumubwira ngo akunda abagore, ngo yirirwa ngo arongora abagore batandukanye. Nibwo Theo yaje guca bugufi asaba imbabazi muri ADPR. Imana iramwishimira itimwandika mu gitabo cy'ubugingo. Mbona yanditse mu gitabo cy'ubugingo Theo Bosebabireba. Na n'ubu sindicana nawe nk'umunyamakuru, ahubwo ndabifuje cyane muzampuze na Theo Bosebabireba. Nese numva nanamukunze kurutaho, namukundaga ariko none namukunze kurushaho mubonye mu gitabo cy'ubugingo. Ngira ngo ndebe mu mazina mu ijuru mu bahanzi, ubwo ndi mu bahanzi bo mu gihugu cy'u Rwanda nari ndi kureba, nibo nahereyeho ndeba mu ijuru ba gospel. Ngiye kubona mbona numva ngize amatsiko yo kugira ngo ndebe ko mbonamo Israel Mbonye. Nshaka Israel Mbonye ndamubura. Israel Mbonye ndamubura muri gospel. Ndamushaka kandi mukunda kubi. Heko talaba yashando yasika yasobrele fa. Mushaka mu gitabo cy'ubugingo, mu izina ry'igitabo cy'ubugingo ndamubura. Numva ngize ikibazo mu bahanzi b'u Rwanda, kuko buriya nkunda Israel Mbonye mu buryo bwo kuramya no guhimbaza. Niboneramo Theo Bosebabireba, kandi buriya minsi yari afite imijugujugu imeze nabi. Yesu nashimwe cyane. Imana ikomeza kunyerurira, irambwira ati komeza nkwereke, witegereze mu mazina ari muri iki gitabo cy'ubugingo ndi kukwereka kiri kubumburwa hano mu ijuru. Witegereze urebe, ngo ugende umbwirira abantu ngo muri wese yisubireho, ngo ndetse yisubireho bikomeye. Yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Bruce Melody uyu nguyu ujya uririmba ngo akinyuma uririmbana na Bwiza ngo Samoya. Ngo Samoya igeze, ngo Samoya za ndirimbo yaririmbye muri Guma mu rugo, twaheze mu rugo muri Guma mu rugo, ngo kuri radio bavuga ngo umuntu ntarenye metero 3 ngo akora siporo. Umuntu ajya akora siporo ngo azikorera mu rugo muri cya cyorezo cya corona, nibwo yaririmbye iyo ndirimbo Samoya igeze. Bruce Melody mbona amazina ye yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Imana irambwira ngo uyu ndamwishimira kandi ndamwemera.
numva ngize amatsiko ntangira guhata Imana ibibazo, ntangira guhata Yesu ibibazo, aho yari yicaye iburyo bw'Imana data wa twese mu ijuru. Ntangira kubahata ibibazo, mbabaza ati ese ko mbonyemo Bruce Melody nkaba mbuzemo Israel Mbonye. Bagusubije ngo iki? Heko talabaye. Yesu arihanukira arambwira ngo erega wibuke ijambo navuye mu isi mvuze ngo ab'imbere bazaba ab'inyuma. Wibuke ijambo Yesu niko yambwira uruhande rw'Imana data twese mu ijuru, yicaye imbere y'Imana data twese mu ijuru, iburyo bw'Imana data twese mu ijuru. Yesu niwe wahise ansubiza icyo kibazo ati ndi kubaza ati kuki ntari nakoze kombarega ngo ndashaka Israel Mbonye mu gitabo cy'ubugingo, kubera ukuntu mukunda, kubera ukuntu mukunda. Niboneramo Bruce Melody akinyuma, niboneramo Bruce Melody akinyuma. Imana irambwira ngo Bruce Melody ngo nubwo mukweretsemo hano ntabwo nkubwiye ngo arataye, ahubwo azarama ndetse azagira imvi z'uruyenzi ku isi, ariko mu gihe cye cyo kuva mu isi azabona ubugingo buhoraho. Imana irabimbwira, numva ndatunguwe cyane. Heko talaba ya shando ya sika ya zobrere pere wirishe gome tutalele bosogrere fay. Ubwami bwo mu ijuru ni ikintu gikomeye, ubwami bwo mu ijuru ni ikintu hata. Ubwami bwo mu ijuru hari abantu bapfa kwivugira gusa, ubwami bwo mu ijuru ni hata. Yesu nashimwe cyane abanyumva. Haleluya. Heko talaba ya shando ya sika ya zobrere. Ubu abanyamwuka ahantu bari ndabizi ubu bari kuzura umwuka wera, barimo baranyumva cyane, batera agatebe bumva ibintu neza, kuko hari igihe nabo ubwabo baba bamaze igihe mu gakiza ariko hari ibyo batazi. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ibintu ndi kuvuga birakomeye cyane kuko byavuye ku bumana. Uko nahishuriwe iby'ikuzimu nkavayo icyo gihe kera arisa cy'igikuzimu tujyanayo, hanyuma ibyo byose nkabivuga, none nahishuriwe iby'ijuru. Imana yacu itugire neza. Yesu nashimwe cyane. Ngiye kubona mbona amazina y'abantu bamwe, ubwo nahereye ku bahanzi ba gospel, none naringeze no kubisi mvuga Bruce Melody, mbona na Bwiza wa mukobwa ugirimbana na Bruce Melody, nawe mubona mu ijuru. Bwiza se? Bwiza uriya uririmba karagutubu no gutya akaraga ibuno. Yesu nashimwe cyane. Bwiza mubona mu ijuru. Imana irambwira ngo irabishimira ngo kuko ngo hari ibintu ngo bajya bakora by'ibikorwa by'urukundo bimwe na bimwe ngo ariko abantu batabona ngo bafite by'ibanga, Imana ikabibashimira ngo ahubwo bakomeze babikore. Nuko numvishe Imana irambwira ngo genda ubwira abantu banjye neza yuko nta ndi Imana itagireba umuntu ngo ndobanure ku butone, ngo ahubwo nkorera kuba ndeba umuntu gusa nkumva ari gukora ibihwanye n'ibyo nshaka. Yesu nashimwe cyane. Ariko Bruce Melody ntiwirare ngo ujye mu byaha, ntiwirare ngo ujye mu bibi, ngo nuko wumvishe ngo wanditse mu gitabo cy'ubugingo ngo igihe uzatahira kera ngo uzarijyamo, ahubwo urusheho ukora ibyiza Imana ishima. Wowe urabizi mubiziranyeho n'Imana, ubwo ndagutangarije. Heko talaba ya shando ya sika ya zobrere fa, kuko imirimo ya nyuma izahesha iya mbere agaciro. Imana yacu itugire neza cyane. Niyo mpamvu ijambo rivuga ngo wirinde kubaka ku rufatiro, wubakeho uko ubonye, ngo kuko niwubaka ku rufatiro ukarwubakaho nabi ngo ni ikibazo gikomeye cyane. Yesu nashimwe cyane. Imirimo y'abera izabarengera, imirimo y'abera izababera igisubizo. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Heko talaba ya shando ya sika ya zobrere. Ndagenda ndakomeza ndashaka ngira amatsiko, ninjira mu bapasteri b'u Rwanda. Ninje mu bapasteri b'u Rwanda niho nihuse cyane, nsanga umuntu witwa Rutesire Antoine, mbona yanditse mu gitabo cy'ijuru. Ariko Imana irambwira ngo azaramure ya mugabo azarama hano ku isi, ntabwo azakenyuka. Yesu nashimwe cyane. Antoine Rutesire ngo Imana iramukunda mu buryo bukomeye cyane. Ndakomeza nitegerezamo, ndebye mbona Apotre Mignone nawe yanditse mu ijuru, kandi bari bamaze iminsi bari kumucira imanza ngo yacishije amavuta ava ikuzimu ngo akora ku bantu ngo bakagwa. Apotre Mignone Imana iramwemera. Ahubwo naje gusanga buri Apotre Mignone abantu babakene ne babi cyane. Burya abantu babakene ubukene buravugisha. Uzi ko umuntu aba afite ubukene agatangira gucokora umuntu w'umukire, amucira imanza ngo n'ijuru ntiyaribona. Yawe Apotre Mignone Imana iramwishimira. Heko talabaya shando yasika haya zobrere fa
pere wirishegom haya tutalele bosugre hekotalabaya shando yasika yazobere apotre minyona huri sindahura nawe sindanicarana nawe. Imana iragukunda ndetse n'ibikorwa byawe bijyanye n'umurimo w'Imana mu itorero Imana irabishyigikiye. Imana iranakuzamuye cyane mu bapasiteri b'u Rwanda. Imana ikugiriye neza, sinkuza ariko nzahura nawe ndabizi kuko Imana njyewe ikintu yambwiye ibikivuga ifite impamvu. Hekotalabaya shando yasika haya sobrere pere wirishegom ndacyari kuba pasiteri b'u Rwanda nkomeza kureba Imana igenda ibumbura igitabo cy'ubugingo igenda inyereka amazina y'abantu iri kubona mu ijuru. Imana yacu tugire neza cyane. Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Imana yacu tugire neza. Imana irangije inyereka mu bahanzi, nkomeza kwitegereza nongera ngaruka ku bahanzi mvuye ku bapasiteri nsanga hari abantu Imana yishimira ariko igenda yerekana amazina yabo. Abo nibo bakeya wenda nabaye nkaho mvugaho, ariko Imana ifite umugambi ukomeye. Yesu nashimwe. Amen. Mbona mu ijuru rero kwinjiramo hari abantu bizahenda, hari abantu bizagora. Kwinjira mu ijuru bizahenda, bizagora abantu benshi cyane. Ni urugamba rukomeye, ni urugendo rurerure mu buryo bukomeye cyane. Mana yacu tugire neza. Hekotalabaya shando yasika haya zobrere fa pere wirishegom haya tutalele bosogrere. Imana ifite umugambi wo kugira ngo igende irengera abantu. Umuntu witwa Tisiye aho aryamye mu bitaro, Imana yaramunyeretse, imunyereka mu gitabo cy'ubugingo mu ijuru. Ariko irambwira ngo ndetse muri iyi minsi ngo ararwaye, ararembye, ngo ijuru rirabizi, ijuru rirabizi ko Tisiye ari mu bitaro arwaye, arembye. Ariko simpanuye ngo arapfuye, nge ndi kuvuga ibyo nabonye. Arakira. Imana ngo iramuzi neza karwaye, arembye. Nicyo gusa Imana yambwiye kuri Tisiye. Iramuzi. Iramuzi karwaye, arembye. Ibyo gupfa no gutaha no kuvuga ngo avuye mu isi, ibyo ntabyo Imana yambwiye. Nibyo nabonye ngo Imana iramuzi karwaye, arembye. Ibyo kuva mu bitaro byo, ibyo kuva mu bitaro ntabyo yambwiye. Ngo iramuzi ko harwariye, iramuzi karwaye, arembye. Ngo ibyo abantu bongeraho n'ibyo bavuga ibyo nibanga by'Imana. Imana yacu tugire neza. Tisiye izina rye ryanditse mu gitabo cy'ubugingo. Kozi Imana twemera cyane. Imana yacu tugire neza cyane. Munyamavuta. Hekotalabaya shando yasika haya zobrere fa hepere wirishegom haya tutalele bosogrere hekotalabaya shando yasika haya zobrere fa. Yego Mana ndagushimye kuko Imana ishobora byose. Ngiye kubivuga Mana. Rero twihuse cyane, Imana yahise imp'insanganyamatsiko y'ijambo ngomba kuvugaho kuri uyu munsi. Ijambo rivuga ku kintu cyitwa amahirwe. Amahirwe ya kabiri. Imana yambwiye ijambo bita amahirwe, ntiyambwiye umubare wayo. Ibyo bya ya kabiri cyangwa ya gatatu ntabyo yavuze. Yarambwiye ngo amahirwe y'abantu bashobora kuzagirirwa amahirwe bakabasha kubona ijuru. Amahirwe y'abantu bashobora kubona umugisha ku isi, bakiri ku isi bakabona umugisha gutya w'ibifatika w'ubutunzi. Amahirwe y'abantu bashobora kuba barwaye bageze kure bagakira. Amahirwe y'abantu, haleluya, bashobora kuba bacuruzaga bakaba bahombaga, ariko Imana ikabaha kugira gute, ikabaha gukira ibihombo bari barimo, amadeni n'inyatsi byabateye bikarangira. Amahirwe y'abantu bashobora kuba bari bafitanye amakimbirane mu ngo, badahuza, abagabo n'abagore benda gushwana bapfa imitungo, ariko Imana ikabazanira amahirwe yo kubana neza, ubuzima bugakomeza, ntibashwane, ntibatandukane. Ayo ni amahirwe. Ubwo ndanyatanze urugero uko ayo mahirwe ameze. Imana yacu tugire neza. Amen. Imana ijambo rero twihuse cyane riri mu Baroma ibice 3 umurongo waho wa mbere. Abaroma ibice 3 umurongo wa mbere. Baroma ibice 3 umurongo wa mbere. Umuntu ufite Bible aho mwateye gatebe tugiye kuganira ijambo ry'Imana.
Abaroma ibice 3 umurongo waho wa mbere. Umurongo wa mbere. Abaroma ibice 3 umurongo wa mbere. Umurongo wa mbere. Ubwo abadukurikiranye namwe mufate Bible zanyu cyangwa se namwe mufite mu telefone kugira ngo tubashe kujyana. Reka tuharebe tuhasome. Haravuga ngo nuko abayuda barusha abandi iki cyangwa se gukebwa ku maziki. Abayuda babarusha mu buryo bwose. Irya mbere nuko babikijwe ibyavuzwe n'Imana. Imana yacu tugire neza. Amen. Haleluya. Amen. Amahirwe abayuda barusha iki abandi. Ndagira ngo nibutse abantu ngo aba bayuda bavugwa hari habayuda b'uburyo bubiri. Hari habayuda bari mu gice cyemera Yesu, hakaba n'abayuda batamwemera. Hari igice cy'abayuda bakebwe, hakaba n'abayuda batakebwe. Aba nibo Pawulo yavuzeho. Nibo yavugaga. Pawulo avuga ku bayuda, haleluya. Amen. Bafite amahirwe y'ubumana. Yego. Imana yacu tugire neza cyane. Jambere. Amahirwe abayuda barusha iki abandi. Irya mbere nuko bafite ibyavuzwe n'Imana. Ese munyamakuru ugira ibyavuzwe n'Imana? Ndabifite. Imana yakuvuzeho. Nakore ko Imana. Ngira nk'insanganyamatsiko y'ikintu Imana yaba yarakuvuzeho kikakunezeza ku isi cyangwa mu gihugu. Imana yamvuzeho ko ndi umwana w'ubugingo. Uri umwana w'ubugingo. Ko ntakubonye wanditse mu gitabo cy'ubugingo. Wawo ndi kuri page. Harya witwa Ben? Oya, izina rya Ben ntabwo naribonye mu gitabo cy'ubugingo. Ariko nibyiringiro byawe nyine nuko wizeye. Ariko mu mazina nagendaga ndeba mu gitabo cy'ubugingo iryawe ntabwo nahise ndibona. Imana yarambeshye se. Kuko ndede narebye amazina y'abantu benshi. Gusa hari page zimwe zitabumbuwe kuko narebye page zimwe nkeya. Hari page zimwe zitabumbuwe ngo nzigereho neza. Neza ko ndi ku ya kabiri wenda gutyo ubwo wenda. Ku ya kabiri kandi ariho bahereye ahubwo ubwo urabyishe. Ndi ku ya gatatu se. Kuko njyewe nahereye kuri page ya mbere babumbura urupapuro. Ngenda ndeba ayo mazina nagendaga ntangaza. Ntabwo Ben nakubonye murebe. Igitabo cy'ubugingo ni kinini. Ahubwo wenda icyo. Buriya ushobora kuba uri muri zindi page. Zindi page rwose. Ariko uko yavuganye nanjye. Ariko ibyo byiringiro bigumane ni byiza. Kuko ntabwo wagira ibyiringiro byo kwa Sekibi Satani namubonye nawe. Iyo nasize mubonye nabonye Yesu yarasize amusirize kuzimu. Satani afite amahembe 7 kuzimu ni mubi. Ntabwo wazajya kuzimu ni hari cyane. Murindwe kuri byo gukirana. Yego. Amahirwe abayuda barusha abandi. Irya mbere nuko bafite ibyavuzwe n'Imana. Niba rero ufite ibyavuzwe n'Imana, wowe uri kunyumva aho uri hose mu gihugu cy'u Rwanda, aho uri hose ku bihugu by'amahanga, aho uri hose, wowe uri mu diaspora, wowe wizera Imana, wiringira Imana, wemera Kristo Yesu. Imana ni nyinshi, ariko Imana ndi kuvugaho ni imwe rukumbi. Ni Imana yaremye ijuru n'isi, ubutatu butagatifu, Imana Data twese, Imana Mwana, Imana Mwuka Wera. Iyo Mana niyo twiringiye, iba mu ijuru ry'amahoro kandi kontrola isi yose, igakontrola n'ikuzimu. Eko talaba yashando yasika yasobrere. Pawulo avuga kuri iri jambo, abwira Abaroma, itorero ry'i Roma, arababwira ngo abayuda barusha abandi iki. Icya mbere nuko bafite ibyavuzwe n'Imana. Uyu mwanya ndi kuvuga ku by'Imana imbwiye. Amen. Abanteze amatwi. Haleluya. Mwakira umugisha w'ubumana. Mwakira umugisha w'ubugingo buhora. Mwakira umugisha wo kwezwa. Mwakira umugisha, haleluya, wo kuzabona ijuru. Ijuru ni ryiza, mutaribonye mwaba muhombye. Gukebwa ku maziki. Haleluya. Abayuda babarusha mu buryo bwose kuko bafite ibyavuzwe n'iki n'Imana. Imana yacu tugire neza cyane. Muri Matayo ibice byaho 5 Yesu aterera umusozi, abantu benshi baramukurikira, abandi barananirwa basigara mu kibaya. Yesu abata mu kibaya bamwe, ngo ageze ku musozi Yesu yicara munsi y'igiti, ngo kuko hari izuba ryinshi cyane. Hari igihe dukorera Imana n'izuba rikaba ryinshi. Eko talaba yashando yasika yazeblere. Yesu atangira guterura amagambo, atangira kuvuga ku bantu b'abanyamahirwe, aribo banyamahirwe Imana yambwiye ngo nimvugeho hano ku isi cyangwa mu gihugu. Yesu atangira kuvuga ku bantu b'abanyamahirwe, abavugaho muri Matayo ibice 5. Yesu nashimwe cyane.
Amen. Yesu avuga ko hari abantu b'abanyamahirwe ngo bagomba kuba bazabona ijuru, ngo ko ari abantu bagiye barenganyirizwa ubutumwa bwiza ndetse bakarenganyirizwa ijambo ry'Imana, bagatotezwa bazira izina rya Yesu, ngo abo bantu bazishime cyane banezerwe, ngo kuko ingororano zabo ari nyinshi cyane. Yesu avuga ku banyamahirwe, avuga abanyamahirwe ko ari abantu bafite imirimo yo gukiranuka bagiye bakora hano ku isi cyangwa mu gihugu, bakemera gushyigikira umurimo w'Imana, bagashyigikira insengero z'Imana zikubakwa, amapava akaboneka, amabati akaboneka, insengero zikenewe zijyanye n'icyerekezo leta ikeneye z'amataje zikubakwa, batanze ubutunzi bwabo, ngo abo bantu ni abanyamahirwe, ngo kuko imirimo yabo bazayisanga mu ijuru. Heko talaba ya shando ya sika ya sobrere. Imana yibanze cyane mu ijuru, ngerayo Imana yibanze cyane ku ijambo bita imirimo. Abari givugaho igeza nubwo imbwira umugabo umwe witwaga Hezekiya wapfuye, ngo wigeze kongererwa imyaka yo kurama, ngo Imana imwongereye imyaka yo kurama 15. Uwo mugabo witwa Hezekiya, Imana yise imumpaho urugero, iramumbwira, ndamwibuka, ngo ariko Hezekiya ngo yongerewe imyaka yo kurama, ngo nyuma imyaka yongerewe yayikoresheje n'abajya mu bigirwamana, akora ibibi byangwa n'Uwiteka, Imana irababara. Ngo hari abantu Imana ye yongerera amahirwe y'imyaka yo kurama ariko ntibayikoreshe neza. Wowe wongerewe imyaka yo kurama ukava mu burwayi bwari bukomeye, uyu munsi wa none ukaba uri kujya mu byaha bibi, garukira aho ngaho. Amahirwe yawe uri kuyakoresha nabi mu izina rya Yesu. Amahirwe yawe uri kuyakoresha nabi. Amahirwe yawe Imana iri kukugaya yuko amahirwe iguhaye utari kuyakoresha neza. Yesu abwira abantu, arababwira ngo hahirwa barenganyirijwe ubutumwa bwiza, hahirwa abantu bagiye batotezwa kubera ijambo ry'Imana, hahirwa abantu bagiye bakorera Imana ariko bakabura ubushobozi bufatika bubashyigikira kugira ngo bakomeze, ariko bari bafite ishyaka ry'ubumana muri bo. Urugero nkanjye mfite ishyaka ry'ubumana muri njye, ariko support no buryo bwo gushyigikirwa nabubuze mu buryo bwo kwisi mu buzima busanzwe, kuko ibisubizo byacu biva mu bandi, biva mu bantu. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Hahirwa abantu bafite ishyaka ry'ubumana no gukorera Imana no kwamamaza Uwiteka, ariko bakaba babibuza ubushobozi bwano ku isi mu bifatika, ariko bafite iryo shyaka ry'ubumana. Imana iracyabafiteho umugambi, igiye guca inzira ikoresha abantu hirya no hino babibuke kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze. Mana yacu tugire neza, imirimo yo gukiranuka, imirimo y'abera, imirimo izandikwa yanditse mu gitabo cy'ubugingo izatuma abantu babona ubugingo. Amen. Heko talabaya shando yasika haya sobrere fa. Haleluya. Yesu ngo ari munsi y'igiti muri Matayo ibice 5, ngo abantu benshi bamwe barakomeza baterera umusozi bamusanga munsi y'igiti, ngo ariko abandi bari bananiwe. Imana yacu tugire neza cyane. Ubwami bw'Imana buratwaranirwa, ababujyamo babugishamo imbaraga. Yesu nashimwe cyane. Niko Bibiliya yanditse, niko Bibiliya ivuga. Ubwami bw'Imana buratwaranirwa, ariko ababujyamo babugishamo imbaraga. Amahirwe y'abantu bazabona ijuru, amahirwe y'abantu bazabona gukiranuka kubumana. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Amahirwe y'abantu bazajya babona umunezero wo mu bumana. Abo bantu bameze bate? Ni abantu bemera kunyura mu bihe bibakomereye ariko bagakorera Imana. Heko talaba ya shando ya sika ya zobrere pere wirishegom haya tutalele bosogrere. Imana yantangarije itangazo, irambwira ngo umuntu wese wemera gufata imbwa y'imbwerume akayigira umugabo we ku isi cyangwa mu gihugu, uzamutangarize ko uwo muntu ngo afitanye urubanza n'Imana mu ijuru. Imana niko yambwiye. Hari abantu bagira imbwa bakazitunga ngo bazigize abagabo babo. Imbwa zituze, imbwa izi ngizi utuzi, uzajye no kuri online, ujye no kuri YouTube cyane, uzajya ubona nk'umuntu afite imbwa yarayigize umugabo we. Ubwo mvuza abantu muri rusange, ntabwo mvuza abirabura, simvuza abazungu gusa, mvuza abantu muri rusange, ikinyabuzima cy'umuntu wese ku isi cyangwa mu gihugu. Hari n'abaryamana nazo. Ngo Imana ntishaka umuntu ushobora gufata imbwa ngo ayite umugabo we. Ugasanga imbwa iri gusomagura umuntu w'umugore, iri kumusomagura ku matama. Nabonye imbwa ziri gusomagura abantu. Mu izina rya Yesu, Imana irambwira ngo ntabwo Imana yigeze iremera abantu kubana n'inyamaswa ngo babane nk'abagabo n'abagore. Imana irabyanga, ngo ibyanga urunuka, ngo Imana ijya kurimbura Sodomu na Gomora.
ijya kuyirimbura. Abantu bari baratangiye kubahuka, batangira kujya baryamana n'ibyo batakaryamanye nabyo. Ugasanga umuntu afite ikimasa cy'inka kiraho ngari kugishishira, ari umuntu w'umugore, ati iki ni ikimasa, ati ni umugabo wanjye. Abazimu bashye mu izina rya Yesu, abadayimoni bashye. Ugasanga umuntu yambaye ubusuko yavutse, ari kuririmba mu kabari, yambaye ikariso, ari umukobwa. Ayo mahirwe y'ijuru ntayo bafite, ndatangaje hakiri kare. Ugasanga umuntu yambaye, hari ijipo bita ngo niba ari mini, sinjamenya kuzivuga neza. Noneho ibe niyo mini ibisatuye inyuma, ariko noneho keshi iyo yuriye nka moto y'umumotari gutya yuriye, uhita ureba mu ikariso neza ukayibona. Ikindi yo yicaye nko ku ntebe, yicaye ku ntebe, kwimunyamunya biramunanira, yajya bumba amaguru gutya bikanga. Njya mbabona twe twagiye duhura na riske nyinshi cyane, twaba turi nk'abapasteri twicaye muri za office mu nsengero, twaje kuna tukabona abantu b'abagore baje bambaye bwa mimi, nabandi gusenga rwose uretse imbaraga z'Imana, ariko ugasanga ndi kureba umuntu uko yambaye nkibaza eske uyu muntu bite yitekerejeho, nkajya mu mwuka ngakomesha, nkajya nirukana abazimu mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, ngahera muri mu izina rya Yesu. Kubera iki? Yangushije, ari kungusha. Ntabwo ibyo bintu biba bikwiye. Abanyamahirwe bazabona ijuru ni abantu badafite iyo mico. Abahirwe bazabona ijuru ni abantu batitwara gutyo. Abahirwe bazabona ijuru, haleluya, ntabwo ashobora kwifuza kuvuga ngo abane n'umugore mugenzi we mu buriri bajye baryamana ngo byitwe yuko nta mugabo yashaka, ngo abane n'umugabo mugenzi we ngo yitwe yuko nta mugore azashaka. Abo ni abadayimoni batumye Sodomu na Gomora irimbuka. Heko talaba yashando yasika yazobrerefai. Ubu hari abadayimoni bateye hano ku isi, gura inkoresho, ubwo niko nabivuga, inkoresho zimeze nyine za kigabo, ariko zigurwa ibitsina bya kigabo, ibitsina bya kigabo bigurwa bimeze nk'ibiparastiki. Imana yarambwiye ngo biriya bintu bigiye kuzajya biteza abantu kanseri. Imana bateze kanseri z'imbere. Abadamu bajya kugura biriya biparastike, bajya kubigura ngo bajye babikoresha mu gihe cy'uko babuze umugabo, bisambanye. Imana ibyanga urunuka, biriya bizana byatuma irimbuka riza vuba. Si kwikinisha n'ubundi abameze nk'uri kwikinisha, no kuvuga ngo yumva bimunejeje kumva nta n'umugabo yaba agitekereza mu buzima bwe. Ubwonko buragenda bukangirika. Abenshi niyo mpamvu bahora bashaka kubatwara za karayesi mu bitaro, basaze, bataye umutwe mu bitaro bya buri mwanya, mu mutwe hangiritse, ubwonko bwagize ikibazo. Bo ntibamenye ikibazo cya riske cyaho ibintu biva. Imana impishurira ibintu bikomeye cyane. Mva mu ijuru nahise mbishurirwa byinshi cyane, ndushaho gushurirwa ibintu. Imana iramwe ngo byose ubishyira habona, ubambwirire ngo nta muntu ukwiriye ijuru uzaba ameza cyo ngo aribone. Ugende ubambwirire. Heko talaba yashando yasika yasobre hepere wirishego hayatutalele bosokre. Imana igeze ubwo imbwira ku bantu bitabasereye queen. Basereye queen ni udukobwa tw'urubyiruko tugenda tukajya tubyina mu makabari, tukiyambika ubusa, tukirwa ducugusa amabuno imbere y'abagabo basinze, banyweye za mitsingi, bujuje za byeri, bujuje bya byuma bita ngufu na bya bindi bita ngo na za shisha mwana n'ibiki byose. Wabyumvise? Noneho bene utu dukumi twitwa twasireye queen, ni ukuvuga ngo twasinyanye amasezerano na Satani, ku buryo Satani aba yaradufashe, yaratwifatiye, ku buryo tuvuga ngo ntituzabyara ngo duheke abana mu migongo. Niyo atwaye inda ahita yikuramo. Ikindi aba muri onapo y'ibihe byose, kandi nta mugabo agira babana mu nzu. Yiyemeje kuzabaho mu buzima bw'umubabaro n'agahinda, bwo kwinezeza, bwo kwisi gusa, ariko ntazabona ubugingo, ntazabona ijuru. Ijuru ntarikeneye, unarimubwiye murashwana. Ariko kuki tuvuga ijuru abantu bakumva batarishaka di? Mwongere mukumbure gakondo y'ijuru. Nuko bataribonesha amaso. Ngwiki cyakora njye nagiriwe umugisha ndarisura ndaribona. Heko talaba yashando yasika yasobrera. Pere wiri, Imana ifite agahinda. Imana iri gukora yihuta.
Imana irashaka yuko impanda y'Uwiteka izavuga, ariko abantu bazi ukuri kurahabona. Mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana ibice byaho 8:31, Bibiliya iravuga ngo nimumenye ukuri kuzababatura, namwe muzaba abigishwa banjye nyakuri. Nimumenye ukuri kuzababatura, nshize ukuri ahabona, ukuri ngushize ahabona. Yesu abwira abayuda bamwemeye, arababwira ngo nimumenye ukuri kuzababatura, namwe muzaba abigishwa banjye nyakuri. Bamwe batangira kuvuga ngo Yesu ngo ni umudayimoni, ni Belzebuli, ngo ameze nka Belzebuli ikigirwamana cyo muri Ekuroni. Ariko Yesu akomeza kuvuga ngo nyende umwana w'Imana kandi natumwe mvuye mu ijuru. Haleluya, wamvuge ngo amen. Abayuda bamwemeye bakomeza kwemera icyo Yesu ababwiye, bemera ukuri kw'ijambo ry'Imana. Namwe mu nyumva mwakira ukuri kw'ijambo ry'Imana, mwakira ukuri gufatika, mwakira ukuri kubamenyesha ibyiza. Nimumenye ukuri kuzababatura, namwe muzaba abigishwa banjye nyakuri. Imana yacu tugire neza cyane. Ngeze mu ijuru nsangamo Ezira Mpyisi, nsanga yageze mu ijuru. Ezira Mpyisi namusanze mu gitabo cy'ubugingo mu ijuru, numva biranejeje cyane. Ezira Mpyisi yarwanye, yavuze ku kuri kw'ijambo ry'Imana hano ku isi. Avuga ku kuri kw'ijambo ry'Imana. Abo ni mu bantu batashye batakiri mu isi. Ni abantu bageze mu ijuru nasanzeyo, nsanga Ezira Mpyisi ari mu bwami bwo mu ijuru, yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Ekotalaba yashando yasika yazobrera pere wirisha gome tutalele bosogrere. Ezira Mpyisi ndamwibuka yakundaga kwibanda kuri iri jambo rivuga ngo nimumenye ukuri kuzababatura, namwe muzaba abigishwa banjye nyakuri. Akiri ku isi hano yararivuze cyane. Abamwibuka ngira ngo muramwibuka Ezira Mpyisi. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Nanjye rero iri jambo ndarivuze, mumenye ukuri kubabatura, mumenye ukuri kw'ijambo ry'Imana. Hekotalaba yashando yasika yasubrera. Umuntu arurira indege yava hano mu gihugu cy'u Rwanda yagera i Burayi, agatangira kumva ngo ashaka kujya ajya kuri piscine ku mazi koga, akajya ku musenyi ku nyanja ngo kureba ku nyanja z'ibiyaga bigari. Ariko nabyo biba bikwiye. Ariko ikibazo ugasanga umuntu yambaye neza uko yavutse, akibagirwa umuco w'igihugu yavuyemo, akibagirwa umuco w'igihugu cy'ijuru, akibagirwa umuco w'ubumana wo mu ijuru. Ugasanga ari kwikaraga mu bagabo rwose n'amatayi y'uburangaye, ubona igitsina cyose kiri ku musozi, ibisusu biri hanze, ngo ni za nyashi, ngo nyashi zose zanamye ku musozi. Abazimu bashye mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Izo nyashi niba Imana yaraziguhaye nyine nizo kuwirirwa wambaye ubusa ku musozi, abazimu bashye mu izina rya Yesu. Ariko munyamakuru, nk'ubu ubonye nyashi y'umugore ukayibona ari ubusa uko yavutse, ntabwo wajya mu mubiri. Natokesha ngewe. Watokesha. Imana ngo umugisha, uri mu mavuta cyane. Ujye usenga cyane. Ekotalaba yashando yasika yasobrera pere wirisha gome tutalele bosogrere fa. Ubwami bwo mu ijuru burakomeye cyane, buzajyamo intwarane, naho intwari zo zizaba zarambiwe zananiwe. Ahubwo naho intwarane. Mana yacu tugirire neza. Ubu abadayimoni barakaye bafuye kuko ndi kubasebye. Ubu Satani yafuye ariko namutsindiye kuzimu se, urumva yanshobora narageze mu ijuru ntibyashoboka. Nge ndarenze kuko amavuta y'ubumana ndi hararenze, kuko Imana yanjye irakomeye cyane. Hekotalaba yashando yasika yazobrere fa pere wirishego. Sarongo we, sarongo garukira aho ngaho. Sarongo garukira aho ngaho. Sarongo ko yera imbutora. Ndabona umwijima mwinshi kuri Sarongo. Ndareba umwijima mwinshi, mbonye umwijima mwinshi kuri Sarongo. Kotalaba yashando yasika yasobrere fa. Ndabona umwijima mwinshi ugose Sarongo. Mbonye umwijima mwinshi ugose Sarongo. Sarongo garukira aho ngaho. Nubwo wakunda iby'isi ariko ntabwo wazanga iby'ijuru. Nubwo wakunda iby'isi ariko ntabwo wazabura ubugingo burakwiye. Ubugingo ukwiye kuzabubona. Ariko Sarongo Imana yambwiye yuko ngo ashobora kuzihana finaroma. Bya bindi by'amatakira ngoyi ijuru akaribona ari mugoyi. Sarongo akihana finari. Urabona ikintu bita
ikimenyetso cy'inyamaswa 666 icyo Yohana yahanuye mu byahishuriwe Yohana akakivugaho akavuga ngo kizarenganya abantu ku isi, ngo hazabaho gutotezwa kw'abantu ku isi, ngo abantu bazakizwa n'amagara yabo, abantu bazajya mu ijuru bakishijwe n'amagara yabo. Icyo kimenyetso cy'inyamaswa 666 kizakorera ku isi kirwanya abantu. Inyamaswa izaturuka ikuzimu izaba ifite 666 n'ikimenyetso Yohana yahishuriwe mu byahishuriwe Yohana. Icyo kimenyetso kizababaza abantu babe babona ubugingo bigoye, amagara yabo yabariye. Inyamaswa 666 icyo kimenyetso kizaba kiri kurwanya abantu ku isi cyane. Icyo gihe Antikristo, icyo bita Antikristo izaba iri gukorera ku isi. Izababaza abantu, ibabaza abantu, noneho igica umuntu kuboko, ica umuntu kuguru, bajye bamubaza ati wizeye izina rya Yesu, akomeze kubambarara ku ijambo rivuga ngo ndaryizeye. Uwo azaba akijijwe n'amagara ye ajye mu ijuru, ariko yababaye cyane. Sarongo niba atihanye hakiri kare, ubugingo yazabubona binyuze muri iyo nzira, naho honyine gusa. Ariko aramutse yihanye kare yazabona amahirwe yo kugira ngo azabona ubugingo bitamugoye. Nuko Imana yabinyeretse kuri Sarongo, nayo makuru nahawe kuri Sarongo. Heko talabaya shando yasika haya zobrele fay pere wirishegom. Garukira aho ngaho, amafaranga wariye warayariye arahagije, ubukire wamaze kububona, ariko utangira ushake n'ubwami bw'ijuru, ushake n'ubugingo buhura, kuko nabwo burakwiye. Turakomeje. Heko talabaya shando yasika ya zobere pere wirishegom. Rero narindi ku kintu cyitwa umusenyi wo ku nyanja w'i Burayi. Abantu aho bajya ku mazi, bajya kwinezeza, bajya kubyina mu makabiri, mu mahoteli akomeye, bashaka kugira ngo bibagirwe ubwami bwo mu ijuru, bibagirwe yuko imperuka izaba, bibagirwe yuko mpanda y'Uwiteka izavuga, bibagirwe yuko Uwiteka azatwara itorero akarikura mu isi. Uwiteka azatwara itorero arikure mu isi, kandi impanda y'Uwiteka nivuga. Bibiri iravuga ngo abera benshi bazambara amababa, ngo bamusanganire ku bicu, ngo icyo gihe ibituro by'abera bizafunguka, ngo nibimara gufunguka, ngo maze habeho impanda y'umuzuko yo kuzuka, ngo abantu benshi basanganire Yesu ku bicu. Bishaka kuvuga ngo bizaba bikomeye cyane. Bibiri iravuga, Yesu we yabivuze neza, aravuga ngo umugore azaba aryamanye n'umugabo mu buriri bumwe, ngo umugore azagenda umugabo asigara, cyangwa se umugabo agende umugore asigare. Ni ibintu bikomeye. Heko talabaya shando yasika haya zobrere pere wirishegom. Reka mpanurire ingo zidafite amahoro, nzibwire ngo Imana izihaye amahoro. Mbwira abagore bari bahangayitse babona abagabo badakijijwe, birirwa mu bisindisha, birirwa mu businzi, bakorera amafaranga bakoreye yose batayazana ngo bayabashyikirize. Imana itanze amahoro, igiye gutanga agakiza mu ngo z'abantu benshi. Imana mbonye isura abagore benshi, mbonye isura abagabo benshi, mbonye isura abasore n'abakobwa. Mbonye Imana isura urubyiruko rw'u Rwanda, irurinda ibibi kugira ngo ruzabone ubugingo. Imana irambwira ngo ikoze umukwabo utandukanye wo kugira ngo abantu bagende bakizwa, bahindukira ku bukiranutsi, kuko Imana ifite umugambi ku bantu. Heko talabaya shando yasika haya zobrere pere wirishegom haya tutalele bosukrere. Heko talabaya shando yasika haya zobrere fa pere wirishegom tutalele bosukrere. Abaroma niryo jambo nasomye. Abaroma ibice byaho 3, umurongo waho wa amahirwe abayuda barusha abandi. Icyambere nuko bafite ibyavuzwe n'Imana. Ufite amahirwe kuko wumvishe ibivuye mu ijuru. Ufite amahirwe kuko wumvishe amakuru avuye mu ijuru. Ufite amahirwe. Imana irambwira ngo nukuri, Imana yageze ubwimbwira ngo hari intebe z'abantu benshi yubitse batubaha Imana. Imbwira yuko hari intebe z'abantu benshi yubitse bitewe nuko batubaha Imana. Hari abayobozi bamwe mu gihugu, perezida w'u Rwanda agiye kujya afatira umwanzuro, akabafatira umwanzuro ukabona arabashanjara abahinduye, abakuye ku buyobozi bitewe nuko bashobora kwitwara nabi, bagize umurengwe, barenzwe, bakibagirwa inshingano zabo. Heko talabaya shando yasika ya zobere pere wirishegom haya tutalele bosugrere. Waba umuyobozi w'umudugudu uzahinduka, waba umuyobozi w'umurenge uzahinduka,
waba umuyobozi w'akagari uzahinduka nutitwara neza ngo ukore iby'Imana ishima n'iby'Imana ishaka. Inshingano Imana yaguhereye kuyobora ni ukugira ngo witware uko Imana ibishaka, kuko ubutegetsi bwose butangwa, ubutegetsi bwose bumanuka buva mu ijuru ku Mana. Heko talabaya shando yasika haya sobrere pere wirishegom haya tutalele bosugrere haya kotalabaya shando yasika ya sobrere fay. Niba ukiranuka ukubaha Imana, intebe yawe irazamuwe. Niba usuzuguza Imana, intebe yawe irubitswe. Heko talabaya shando yasika ya sobrere pere wirishegom haya tutalele bosugrere. Niba wubaha Imana ukanezeza Imana, umwana wawe aziga agere kure. Niba utubaha Imana, umwana wawe ntabwo aziga ngo agere kure. Niba ukiranuka ugakora ibyo gukiranuka, ukaba udafite inzika zo mu mitima zo kumva wakihorera ngo utangire kugenda wihimura bagenzi bawe bagirira nabi, Imana iramwe ngo akira urukundo mu mutima wawe, ukunde bagenzi bawe nk'uko wikunda. Bizazanira abana bawe amahoro, bizazanira abakobwa bawe amahoro, bizazanira umugore wawe amahoro, bizazanira umugabo wawe amahoro. Nta kibi kizatera urugo rwawe. Ndahanuye kandi ndahanuye mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, urugo rwawe ruzabona amahoro. Heko talabaya shando yasika haya sobrere pere wirishegom haya tutalele bosugrere fa. Hari abagabo bari kurambirwa abagore babakabata bakajya gushaka abandi bagore, ngo barashaka ngo abana ngo bakiri batoye ngo bazajya bababebeza, ngo bababebeza. Umugore wawe we yakubebeje, we nubwo mumaranye imyaka 25 we ntiyakubebeza, nawe yakubebeza. Ni nawe wabasha kukubebeza neza kuko we akuzi cyane. Sokosa kuruta uko wagenda ngo ugiye kureba ngo utwana tukiri dutoya ugasanga umuntu w'umusaza ufite imvi ari guteretana n'umukobwa uri kumera amabere. Abazimu bashye mu izina rya Yesu. Imyaka mfite ngewe ntabwo njye ibyo nabibonera umwanya. Reka mu izina rya Yesu, ibyo bintu Imana ntibishaka. Imana ikuye umwijima w'amapusi ari kujya atera abantu mu ngo zabo, uturuka mu bapfumu, uturuka mu barozi. Ni ibintu bari kujya byohereza abantu mu ngo zabo zikabananiza. Ariko aya mapusi Imana iramwe ngo irayirukanye. Yazagamo imyuka mibi agatera abantu mu bipangu by'abantu, mu ngo z'abantu, akinjira mu makosara y'ingo zikomeye akajya ananiza abantu. Aya mapusi ndayirukanye mu izina rya Yesu, ndayirukanye mu izina rya Yesu. Umwuka wera ntakorera ahantu hari amapusi. Ayo mapusi Imana irayirukanye mu izina rya Yesu. Mwuka wera ntakorera ahantu abantu barara bacuragura bambaye amayugi bajya kurwanya ingo z'abandi, bajya kurwanya imitungo y'abandi, babafitiye ishyari, badashaka yuko wagira icyo ugeraho. Imana irambwiye ngo wowe waburaga amahoro, Imana iguhaye amahoro. Heko talaba ya shando yasika ya sobrere pere wirishegom haya tutalele bosugrere heko talaba. Wowe unyumva ndajya nkubwire ngo wari uryamye urwaye, Imana iguhaye kuva ku gisaso cy'uburwayi akira gukira mu izina rya Yesu. Wowe unyumva wari kuvuga ngo ibintu byakuyobeye, ariko ibintu Imana irabicanguye. Ibyawe byose byari byagiye mu inshishi, ariko Imana ibikuye mu inshishi, kuko mu ijuru hari Imana ishobora byose, hari Imana y'ubutware. Ndajya nkubwire ngo wowe uri kunyumva aka kanya, Imana irakurengeye, irakurwaniriye, igukuyeho ibitero byakurwanyaga. Wambaye urubwa ku bantu, ariko Imana igukuyeho urubwa. Abantu barakubeshyeye, bakubeshyera ibitariho, bakubeshyera ibyo batabonye, ariko Imana iragutabaye. Isi ni intebe y'ibirenge by'Imana, ijuru ni intebe y'Imana yicaraho. Imana ibereye hose icyarimwe, iri kukureba aho uri. Akira amahoro, akira ineza y'Imana, akira ubutabazi bw'Imana, kuko Imana igufiteho umugambi. Heko talabaya shando yasika ya sobrere. Reka nsenge, ngiye gusenga mbasengere. Imana ibagire neza, ubugingo buhoraho muzabubone, kandi ibyo muri gukora byose murusheho guhirwa mu nzira zanyu. Imana ibagire neza. Wa mu diaspora we ufite umugambi wo kugira ngo Imana ikurengere gutabare, ndaguhanuriye aho uri kunyumva, waba nawe wagiye ku musenyi ku nyanja, ariko wibuke neza yuko mu ijuru hari Imana izakubaza byose ku isi. Imana igufiteho umugambi, kandi ndajya nkubwire ngo ndetse ukomeze ukunda umurimo w'Imana, ukora umurimo w'Imana, ufasha abababaye, ufasha abakozi b'Imana, ufasha abantu b'ingeri zose, kuko mu ijuru hari Imana. Nge nahise umuhigo ndavuga ngo nimbona inzu yanjye nzarara ku ibaraza ryayo ndare nshima Imana. Ubu ndi mu bukode, ariko nzabona inzu yanjye mu izina rya Yesu, kuko Imana ari Imana ishobora byose, kuko Imana ari Imana y'ubutware. Imana ni Imana y'imbaraga nyinshi. Turi gukorera Imana. Abantu baduteze iminsi ngo tugiye kujya ducukura imisingi, ngo ducukura amatuwarete, ngo abapasiteri ubwo bafunze insengero ngo tuzaseba. Ntabwo nzaseba mu izina rya Yesu. Ikibyimba kimeneke mu badayimoni, nzabaho kubera imbaraga z'Imana, kubera umwuka wera w'Imana, kubera kandi igihe nikigera nzava mu isi ntahe mu ijuru, kuko ijuru nararibonye ni ryiza. Ndi kurikorera ndikunze. Imana yacu tugire neza. Imana ni nziza, kandi abagifite urukundo rwo gushyigikira umurimo w'Imana mujye muwushyigikira mu izina rya Yesu. Rero ku bantu batanzi cyangwa ku bantu bifuza nimero zanjye ngiye kuzivuga.
ndasenga nyuma maze kuzivuga. Uyu munsi ndasenga nyuma maze kuzivuga. Iyi nimero zanjye urazifuza ni 078 3 4 9 7 9 4 6. Ndayisubiramo 0781 3 4 9 7 9 4 6. Ndavuga Airtel yanjye 073 98 99 72 2 073 98 99 72 2. Shalom, Imana itugire neza. Reka nsenge, Imana ibagire neza. Uwiteka Imana nziza, Uwiteka Imana ikomeye, Uwiteka Imana ifite imbaraga, nsengeye abantu bawe banyumva, baba bari hano mu gihugu, baba bari i Burayi, baba bari hirya no hino, mu izina rya Yesu. Imana ndabizi urashoboye, uri umukozi w'umuhanga. Ndasenze, nsengeye abakobwa, nsengeye urubyiruko rugenda ruhindurwa n'iminsi n'ibihe. Mana, ndasengera abantu bazabona ubugingo buhoraho mu gihe cyabo gikwiye, kandi uha abantu burame, baramire ku isi yabo, baramire ku isi mu gihugu, ariko bakiranuka bubaha Imana. Mu izina rya Yesu ndirukana umwuka utera abantu ibyaha, utuma abantu bajya mu makabari bakumva barambiwe insengero, barambiwe kuba mu rusengero rw'Imana, bajya kubenura, bajya mu kabari, bajya kubyina, bajya kwitaranga, bigira nabi. Uyu mwuka ndawirukanye, uyu mwuka ndawunanishe mu izina rya Yesu. Urubyiruko rw'u Rwanda ndarusengeye, nsengeye abakobwa, nsengeye abagore, nsengeye abagabo. Ndasenza amahoro naboneke mu ngo z'abantu. Umwuka amadevrose ndawirukanye ku ngo z'abantu. Ndasenze mu izina rya Yesu, abantu nibahuze, abantu nibabana amahoro mu izina rya Yesu. Ndagushimye Mana kubikoze, ndagushimye kubiremye mu izina rya Kristo Yesu. Urakoze Mana.